All right. The pin. Uzanye telefone na muriro ko mbona uri mu ngabire. Hari umuntu twari turi kuganira abikoramo
akanganiriza nyine ibindi bintu by'izindi business ku ruhande dukora akabona simpari ndimo jareba iya stage nige giye kujyaho bwa nabiri akara kabisa ntaretegeza bavuga ati no no way tagambira ati gende kora kabisa gende kora kukorana simpari ariko buri abagusubirishijemo mwakangaye ko duka kari nka kari wawe hari so ya ariko brave useka
abanyarwanda twanyuze mu bikomeye byinshi ntabwo corona ryo yatunanira ukurikije ukuntu turimo turagenda dukurikiza ingamba so muri iki gihe rero ntabwo umuntu ari bugende ari gutwikinga ngo nibyo nibyo cyabaye oya ntatweke uretse rero niba uri gutegura iki bintu byiza birako ndakwinda uzi kibazo hano kiri waje mu muziki cera haza abasini haza aba Young Grace haza aba Sandra Milaj sini na Sandra Milaj baburi birengero ubu ni wowe na Young Grace sibyo mukiri gukora ibi bintu abantu mwazanye general e wenda na nawo muri city media wenda zaza wenda uzamugara mu muziki ariko menya neza ko hip hop nyarwanda y'abakobwa ni wowe uyirimo na Young Grace ntabwo uvuze ngo tracking uri umumama ariko ukora ya music nyine igomba gukompeta kuri market y'u Rwanda na East Africa of course none si ubonye video yanjye ubundi usibye niyo kwa Medi Sare niyo mpamvu nange financially nibaza tenye umukobwa amafaranga uyu mama amafaranga yavana he ise income ya imeze gute rumba ubona amafaranga ari menshi cyane Jacobi tunasoza ariko Jacobi mbaze nk'ibibazo nka bine nimashaka bankupira kuko nakwihoreye ndakwihorera Malia ikintu ndi bukubaze cya mbere nk'uko yari kuvuga ngo mu muziki imizi imishinga mishyashya ufite ni iyihe ukamubwira hari urugero uri kugenderaho hanyuma muri ubu ngubu music nyarwanda iri ku rwego rwirukanka cyane ntawe uje gukora umuziki nkawe cyangwa iyo ugiye gukora umuziki urebera ku isoko ry'umurimo urimo gukorera exactly uzanacunge niyo ndirimbo yanjye igihe nayisohoye ntabwo yigeze ihura n'andi hit menshi cyane ubwo iyo yaraje yabanje bikora nayibonyemo feedback ko nari nkeneye 100% nabonyemo abantu benshi cyane bampamagaye bantumiye nabonyemo akazi ku buryo niyo nza kuba ntuye hano byari kubyara umusaruro mwinshi cyane ariko still ntacyo nzabikora naho naba ndi nabikora online rero kugira ngo njye gukora umuziki jyewe mba nabanje kubona message nini ngiye gusangiza abantu bigasiga hari n'ikintu bihinduye muri sosiyete kubera ko mpora numva ko iyi si tutagomba ku isi kuko twayisanze niyo mpamvu bimvuna ndagenda nkabanza kwicara nkategura story iri buze kabisa ikarambaza umuntu kandi kuko indirimbo yanjye buri wese abanza ukareke aya mahiti ya saa moya ariho akavaho ubundi ugategereza ko umwanya wawe uzaba uriho urakoze ubwo reka tubanze turebe nyine icyo gihe n'ikibanza kivyo uwo mwaguze ese ikindi kibazo gihe mfite kuri mwebwe abanyamakuru mumeze nk'abantu muvuga excited oya muba tubaze turagusubiza yireka mbabwire kuki mwamwumva ko mushaka ibintu bitivuga